Show. Reka nkwifurize amahoro y'Imana we dukomeje kubana kuri GN TV Show. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa se ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Kuri ya gahunda yo kugezaho ubusobanuro bw'amazina, tugeze ku izina Jessica. Ni nyuma yo kubibazwa n'umwe mu bakunzi bacu badukurikirana cyane. Jessica ni izina rihabwa abana b'abakobwa risobanura ushabutse kandi ukunda guseka. Jessica ni izina rifite inkomoko mu Giheburayo rigasobanura ngo Imana irareba, ndetse hari n'aho risobanura ubukire. Iri zina ryandikwa mu buryo butandukanye bitewe n'igihugu urimo. Bimwe mu biranga ba Jessica, Jessica ngo ni umuntu ushabutse kandi ukunda guseka. Jessica ngo azi kuvuga mu ruhame no kwisobanura. Akunda kwiga ndetse no gukora ibintu by'ubugeni. Azi no guhanga udushya. Jessica ngo akunda gukora akazi gatuma ahura n'abantu benshi bakishimana. Ngo ni umukobwa ugaragara aho ari hose. Ngo abahungu bose usanga bamukunda ndetse bamwirukaho, ariko we burya ngo abifata nk'ibisanzwe. Usanga yifitemo kwikundira ibintu nyaburanga. Jessica kandi ngo mu rukundo ngo aba ashyushye cyane, azi kureba neza, aba afite umubiri mwiza kandi akunda guhora yishimye. Ni umukobwa udaterwa inkeke n'icyo abantu bamuvugaho. Icyo yateguye gukora aragikora atitaye ku byo abandi bari bumuvugeho. Iyo muri inshuti aragukunda akakwitaho kandi agakora cyane. Jessica aba akundwa n'abantu benshi yemwe n'abatamuzi. Ateye mu buryo abantu bose bamwifuza ndetse banamwibonamo. Mu ishuri Jessica ngo aba ari umuhanga, mu kazi ngo ashyiramo imbaraga zose zishoboka, kandi Jessica ngo ni n'umuntu ugira amatsiko cyane. Twari turi kukugezaho ibiranga abitwa ba Jessica ndetse n'imiterere yabo. Nawe niba hari izina wifuza ko twazagusobanurira, watwandikira hasi ahagenewe kwandika ibitekerezo, maze tukazagusubiza twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Kandi niba utarakora subscribe, kandi kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikizeho akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora izajya ikugeraho ku gihe. Reka dusoze kandi dusuhuza abantu bose bitwa ba Jessica ndetse n'abo muzi mu basangiza iyi nkuru bimenye kurushaho. Iyi ni GN TV Show, naho njye ndi Jean Paul. Turabashimiye.